ashaka buryo ki hari igiti cy'ubugingo cyari cyaratewe agomba kuryaho kandi Imana yari yarababujije kukiryaho. Ubwo ndagira ngo duhere imuzi y'imva n'imvano ryo kuvuka k'uyu mwana witwa Kristo. Birangije aramushukasha uko yamushutse murakuzi, abenshi barakuzi ko yamubwiye ati je ni Imana irababeshya ngo nimujya kuri kiriya giti ngo bizaba ari izira, ahubwo nibwo muzamenya ubwenge, niho muzahumuka, ahubwo wowe genda ukiryeho nurangiza ushyira n'umugabo wawe. Eva rero umudamu barashutswe aragenda aryaho, arangije ashyira n'umugabo. Amaze gushyira umugabo, ijambo ritubwira neza yuko ngo ubusabane cyangwa ubumwe bw'Imana n'umuntu bwacikiye bwahise haba ikibazo, kubera ko bari barenze ku itegeko Imana yagize gute yabahaye. Icyaje gukurikiraho rero, Imana iba ngombwa kubakura muri Edeni, ariko imaze kubakura muri Edeni haba ikibazo cy'uko umuntu agiye mu bunyage bwa Satani, kuko Satani yari abonye uburyo agira ubushobozi ku muntu Imana yaremye. Noneho ubuzima bwaje gutambukamo hagati haza struggle, Edeni atangira kunyura nako Adamu atangira kunyura mu buzima bugoye, kuko Imana yisi ishyiraho kuvuma ngo wamugore uzabyara bikugoye, wa mugabo uzarya uhisha kubuya, hagiyeho kuvumwa k'ubutaka, ibintu bibazo kandi imbere byari umunezero. Ari nayo mpamvu rimwe na rimwe duhura n'ibibazo. Ubundi bura twari kwivukira tukibera mu buzima bwiza gusa twirira imbuto gusa muri Edeni. Noneho Imana iza kureba ibona hari gahunda iriho yuko Satani yafasheho ubugwate umwana w'umuntu. Ngo ni gute twabasha gucungura uriya muntu twaremye mu ishusho yacu wamaze kugirwaho ububasha na Satani. Haleluya. Noneho icyaje gukurikiraho ngo mu ijuru haba inama y'umuntu wacungura umuntu. Nukuvuga ngo mu ijuru barebye umuntu arabura, ku isi honekeza ko atari kuboneka n'ikuzimu ntiyari kuboneka, ariko biba ngombwa yuko Kristo yitegereje umuntu yumva ntekereza ko yatugiriye imbabazi, aravuga ngo data aguye kugenda. Misiyo ya Yesu Kristo kwari ukuza ku isi kugira ngo azapfe ku musaraba, namara gupfa ku musaraba agenda ahure na Satani, amwambure bwa bubasha yagize kuki ku muntu, amwambura imfunguzo, amwambura ubushobozi bwose yagize ku muntu. Iyo misiyo rero nta kundi yari kuza ku isi, ntabwo yari kuguruka ngo tujye kubona tubona umuntu yaje ku isi ahagwa atangira bwiza ubutumwa bwiza. Byabaye ngombwa ko misiyo ica mu mugore. Uwo mugore ijambo ry'Imana ritubwira ko yitwa Mariya kandi yari n'isugi. Haleluya. Aha rero niho tugiye gusoma uwo mugore witwaga Mariya. Turabisoma muri Luka igice cyaho cya mbere, dusome ku murongo wa 26 twumve uko ibintu byamugendekeye. Umurongo 26 ku murongo wa 40, igice cya mbere Luka umurongo wa 26 tugeze 31. Haranditswe ngo mu kwezi kwa gatandatu marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilaya witwa Nazareti ku mwari wari warasabwe n'umugabo witwaga Yosefu wo mu nzu ya Dawidi. Izina ry'uwo mwari ni Mariya. Amusangaho yarari aramubwira ati na mahoro uhiriwe, umwami Imana iri kumwe nawe. No kuvuga ngo umukobwa yari yibereye ahantu, twumvisha ko yari afite na fiancé witwa Yosefu. Nkuko nayo waba waraterese ugatereta umuntu, wamara kumutereta ariko ngo ari umwari yari n'isugi. Yari yaririnze, hari hariho kwirinda, kiriya gihe hari hariho kwirinda. Birangije ngo biri tubwira ko ngo ari n'umukobwa wo mu muryango woroheje rwose, ariko ibyanditswe byari byaravuze ko ngo hari azasaminda umukobwa umwami azavukira muri Galilaya i Nazareti. Haleluya. Noneho birangije uyu mukobwa yari inshuti ya Yosefu yaranamusabye, ariko agiye kubona abona marayika Gaburiyeli amuhagaze iruhande, aramubwira ngo uhiriwe we ugiye gusamirwa. Umukobwa yumva biramutangaje. 29 aravuga ngo ariko we ahagarika umutima cyane w'iryo jambo, atekereza iyo ndamutso icyari cyo. Marayika aramubwira ati witinya Mariya, kuko uhiriwe ku Mana, kandi dore uzasamina, uzabyara umuhungu uzamwite Yesu. Azaba mukuru, azita umwana w'isumba byose, kandi umwami Imana izamuha intebe. Nuko misiyo yatangiye. Yesu akimara kwemera kuza gucungura umuntu, gahunda ya plani y'Imana yaravuze ngo kuko habayeho
umuntu kugira ngo umuntu avuke hagomba kubaho kubyara. None uyu muntu nitumutereka ku isi ngenejeza ko ahari ariko Imana yavuze nitumutereka ku isi biraba ikibazo mu bantu ntabwo ari umwakire, ahubwo reka ace mu mugore. Biba ngombwa ko anyura mu mugore witwaga nde? Mariya. Atansiyo abantu twumvikane kuri aka kantu, ntabwo inda yayitewe na Yosefu, ni inda yaje kubwa marayika w'Imana iraza ijya muri Mariya. Ubu mbese ni Imana yashatse kwindura umuntu ariko inyuze mu wundi muntu. Ni okay. No kugira ngo mbigusobanure neza, njya nkunda kumva tuvuga ijambo rimwe kugira ngo umuntu aryumve kurindi. Ngiye kugusobanura ukuntu uwitwa Yosefu twumva atari wamuteye inda, atagira abaza kuvuga ngo buriya Yosefu niwe wari warateye inda arangije barabeshya ngo ni Imana. Kuko tukumvikaneho neza. Muri Matayo igice cyaho cya mbere, Matayo igice cyaho cya mbere umurongo wa 18 tugeze kuri 24. Matayo igice cya mbere 18 24. Reka tuhasome twihuse mu izina rya Yesu Kristo. Umutwe w'amagambo uravuga ngo kuvuka kwa Yesu uko byagenze. Umurongo wa 18. Kuvuka kwa Yesu Kristo kwagenze gutya. Nyina Mariya yari yarasabwe na Yosefu, ariko yari ataramurongora, ataramushaka. Babona afite inda y'umwuka wera. Nukuvuga ngo abantu baratunguwe, ari iwabo, ari abaturanyi bagiye kubona uwo mukobwa agize gute afite inda. Bitewe n'iki? Yabonanye na marayika Gabriel aramubwira ngo urahiriwe wowe kuko ugiye kubyara umucunguzi. Nuko birangije aravuga ngo umurongo wa 19, umugabo wa Yosefu kuko yari umukiranutsi kandi adashaka kumukoza isoni ku mugaragaro, yigira inama yo kumubenga rwihishwa. Ibyo twita indobo muri iyi minsi. Icyo bita indobo. Nuko Yosefu yagiye kubona, ibaza nawe ari wowe ishyire mu kigo cya Yosefu wakundanaga n'umuntu bajya kubona ukabona atwite. Bajya kubona ukabona aratwite. Urumva atari ikibazo gikomeye. Bene data turi kumwe kuri televiziyo ngo tubishime. Ntekereza ko Yosefu yaguye mu kantu. Ariko byumvikana. Arangije aravuga ati byanga byakunda iki kibazo ngiye kukibe ngo umukristo sindi bikore ku karubanda, ariko ndabikora rwihishwa. Hano hanze hari abantu barenga rwihishwa. Adashaka guteza abantu. Akavuga ati sinzaguteza abantu ariko nzabikora bucece. Ariko Yosefu ni umukiranutsi kuko Imana, kuko byari by'Imana, Imana yaje kumusanga nibyo tugiye gusoma hano hepfo. Ngo igira inama yo kumubenga rwihishwa 20. Akibitekereza marayika w'Umwami Imana amubonekera mu nzozi ati, Yosefu mwene Dawidi, witinya kurongora umugeni wawe Mariya, kuko umutima urimo ari y'umwuka wera. Azabyara umuhungu uzamwite Yesu, kuko ari we uzakiza abantu ibyaha. Aho rero bivuga ko Yesu ni umuteguro w'Imana nk'uko bajya kuvuga. Yaje muri plan y'Imana. Aho hantu Yesu yaje ari umucunguzi kudukiza ikibi cy'icyaha twari twaraguyemo ku bw'Adamu na Eva. Wenda nanjye nakunganiraho gukora akantu. Pastor Mwinda ndamushimiye ko yavuze, urumva ari kuntu usoba abantu benshi batajya bumvikana kuri iki kintu, wenda bajya impaka mu kuvuka kwa Yesu, batajya babisobanukirwa. Kare ujya kuzana hoze usoma documentaire bamwe bapfobya ivuka rya Yesu, ibinyoma. Yesu ntabwo yavutse kuri iyi tariki ya 25, ni ibintu bambishiriyeho. Ariko nakunganiraho gatoya nkavuga ngo Yesu kuza mu isi byari plan yari yarabaye imyaka myinshi, ndetse utangiye mu itangiriro ukagera mu itangiriro bavuga Yesu yahoze. Ntabwo Yesu arubwo yaravutse uwo munsi, ariko before Yesu yarariho, yari muzima, ariko ntabwo yitwaga yariho cha Yohana niwisobanura neza avuga ngo mbere na mbere habayeho jambo, kandi uwo jambo yari Imana kandi yahoranye n'Imana.
twongera tugasoma muri Yesaya. Usomye muri Yesaya, muri ibyo Yesaya nawe yaje kubihanura, ahanura ku ivuka rya Yesu, avuga ngo hazavuka umwana, uwo mwana azacungura isi. Uwo mwana yabihanuye nyuma y'imyaka myinshi cyane, nubwo haje kuvuka Yesu, ariko aca muri Mariya. Uvuga ngo ni ibintu byari byarabayeho plan, si ikintu cyagwiriranye. Pastor Mame aravuga ngo Mariya yatwise inda y'umwuka wera. Aramushaka kuva se mwuka wera atera inda. Ntangiza ku kabazo kumva ngo ni ya mwuka wera. Mwuka wera ntabwo atera inda, ariko byari plan. Ikindi cya kabiri, umuntu yigeze kumbwira ngo ni ngombwa Yesu yari kuvuka kugira ngo acungure isi, kuki se atari kuza direct agacungura isi. Ariko byari ngombwa kuko yari Imana. Icya kabiri, ntabwo Yesu yari kuza gutya mu isi, ntabwo twari kumubona ngo tube, kuko icya mbere yari hori. Yari hori mu Kinyarwanda bavuga ati yari umutagatifu. Uvuga ngo twebwe twari twuzuye ibyaha kandi yagombaga kuza kuducungura. Uvuga ngo twebwe nawe twari abantu batandukanye. Uvuga ngo yari umwuka wera, twebwe twuzuye ibyaha. Avuga ngo icyatuma negera abo bantu tugahuza nuko nasa nabo. Yemera aca mu mugore, aravuka, atangira kuba umwana, aba kugeza igihe akuriye aza kuvuka. Niho misiyo ya Yesu yo kuvuka. Ariko si kuvuga ngo Yesu nubwo yaravutse, nubwo yaraje, uvuga ngo yatangiye acungura isi kera. Ariko abona yuko usomye mu itangiriro, kugira ngo wenda asubize Pastor Mame ijambo, reka nsobanure kuri iki kintu abantu bamwe batajya basobanukirwa. Adamu na Eva bamaze gukora icyaha muri Edeni, Bibiliya iravuga ngo bagiye kure y'Imana. Uvuga ngo usabane bwa Adamu na Eva bwahise burangirira. Urumva? Kuko urumva mu itangiriro Bibiliya batubwira ngo Yesu yasuraga, Imana yasuraga nako Adamu na Eva muri Edeni buri gitondo mu ngobyi akabasura. Ariko bamaze gucumura biravuga ngo baratandukana. Ari Adamu na Eva n'Imana hajyamo gap, baratandukana. Uvuga ngo nahandi nta nubwo bongeye guhura n'Imana. Bibiliya ivuga ngo baratandukana, ariko Imana ko yari ifite umugambi ku mwana w'umuntu, ati ntabwo natakaza umuntu nagize gute niremeye, ashaka ukuntu yacungura. Biravuga ngo ndetse Yesaya arabihanura avuga ngo babumbura igitabo, ninde wajya gucungura umwana w'umuntu. Biravuga ngo ndetse n'abamarayika baraterana, inama iba mu ijoro, bavuga ngo ninde wajya gucungura umwana w'umuntu, ngo habura umuntu, ngo ara ariko hanze ahangaha hari batemera ko Yesu ari umwana w'Imana, hari batemera Noheli, ari nayo munsi mpamvu twicaye ahangaha mudusobanurira ukuntu Yesu yateguye yagiye ku isi. Ese abantu batemera Yesu Kristo nk'umwana w'Imana cyangwa se yuko yatuvukiye kuri uyu munsi, arabazi ko uyu munsi itariki 25 ari umunsi w'izuba, baranyega izuba, ariko uwo munsi agiye kuwukuraho bashatse umunsi wa Yesu bavuga bajya bizizaho Yesu n'ivuka rye bashaka ku munsi itariki 25. Ese mwabidusobanurira gute impamvu bafashe uwo munsi kuyishaka ku munsi banyaga icyo izuba? Ni iyihe mpamvu bakawuhuza n'aya matariki? Kuko nk'uko bizwi ntabwo ari itariki neza Yesu yavukiyeho, ahubwo ni itariki twebwe twibukiraho ivuka rye. Ndashaka mubihuza aho ngaho kugira ngo nasobanukirwe. Icyo nasobanura aho ngaho ni ukuvuga ngo njye uko mbifata, abo bajya kubikora ntabwo nari mpari ngo mbabaze impamvu babikoze,
ariko njye ntabwo ndi muri ba bandi bajya bavuga ngo noheli yabaye ku itariki n'iyi ibintu bicike bidogeje. Umukristo nyawe noheli ihora muri we, ni buri munsi, kuko umwana niba yakuvukiye akaba muri wowe agomba guhora ari muri wowe, umwizihiriza muri wowe. Njyewe tugiye ku by'iminsi tukavuga ngo uyu munsi niwo yavukiyeho, nk'uko umuntu ajya agira bafite y'igihe yavukiye, isabukuru y'igihe umuntu yavukiye. Ni ukuvuga ngo iyo dusomye ibyanditswe hano byatubwiraga yuko marayika Gaburiyeli asanga Mariya hari mu kwezi kwa gatandatu. Ntabwo ukwezi kwa gatandatu rero wabariraho umwana ngo usanga avutse icyo gihe, cyangwa ntekereza ko Yesu yavutse nko mu kwa kane, ahubwo ubaza amezi 9. Ni ukuvuga ngo rero ibi ngibi ni ibintu nge ntekereza ko byashyizweho. Nge ni igitekerezo cyanjye nka Pastor Mami, ngo nubwo ari umutware wanjye nabavuze ko abyumva, buri muntu wese agwa n'umwuka ku ruhande rwe. Na bene data dukurikiye televiziyo, nawe ufite uko ubyumva. Ntabwo turi hano ngo duhangane, ahubwo turi hano ngo dushake igisubizo. Ngewe ku giti cyanjye nemera yuko niba Kristo yarigize umuntu akaza kuvukira kuri iyi si kugira ngo acungure ubuzima bwanjye, ngewe Pastor Mami, ni ukuvuga ngo buri munsi guhera ku itariki ya mbere kuminura umwaka nemera ko Kristo yavutse. Umunsi wizihirizwaho, ntekereza ko wenda bicaye bagatekereza n'abantu bakabona ahandi wenda n'itariki icyo gihe ibitabo byari bitarandikwa cyane, cyangwa amafoto yari ataragaragara ngo tumenye n'igihe iki n'iki, wenda baracishirize, simbizi, guhuza n'ibyo bigirwamana byabo. Ni ibitekerezo byabo, ibyo birabareba. Ariko ngewe ku giti cyanjye nemera ko yavukiye kugira ngo ashungure. Mwemera buri munsi ko yavutse, mwamwemera buri munsi ko yazutse. Ikibazo gihari, kuki uyu munsi izi tariki nkawe nka pasiteri, kuki izi tariki arizo dukunda kwizihiza muri cyane? Ubona ko bayihuza n'umunsi baranaga izuba. Wenda nakunganiraho gatoya, nibyo koko iyo tariki ntabwo ari yo tariki Yesu yavukiyeho. Bible, Yesu yavutse ku ngoma y'Abaroma. Icyo gihe Yesu avuka, abayoboraga isi, abayoboraga icyo gihe byitwa ko byari ingoma y'Abaroma, nibo bayoboraga. Abaroma bari bafite imigenzo yabo nk'umuco. Tuvuge urugero nk'Abanyarwanda, dufite umuco wacu, ingero runaka aribyo natwe twizihiza bitewe n'umuco nyarwanda. N'Abaroma bari bafite umuco wabo. Yesu avuka rero yavutse ari ingoma y'Abaroma, nibo bayoboraga. Noneho Abaroma bari bafite imana zabo, n'Abakristo bakagira imana zabo. Noneho haza kuza kuba igitekerezo, baravuga ati haje kuza kuba umwami. Habayeho umwami muri iyo ngoma, hari umwami icyo gihe wayoboraga, ngira ngo ntabwo mwibuka neza kuko nza kumwibuka ndaza kumukubwira. Niwe yaje gukizwa, yari umukuru w'ingabo. Mbere ko abo umwami yamaze kuba umukuru w'ingabo, ngira ngo aza gukizwa. Aje gukira yitwaga Valante, ngira ngo se Valante, ngira ngo atari Valante gutyo. Yaje gukizwa, noneho yari afite ishyaka muri we ry'igikirisitu, akabona abantu bose yashaka kugira ngo bahindure kuba abakirisitu. Noneho baza gutagetinga, icyo gihe bakoraga iminsi mikuru y'abakirisitu, ariko hakaba hari undi munsi w'iyi tariki 25/12 wari umunsi wari uzwi wo kuramya izuba. Abantu bakunda kuramya izuba, abantu bakaza nk'iminsi mikuru bakajya gushengerera izuba. Noneho baza kuvuga ati ariko iyi tariki abantu baramya izuba twayihindura tukajya tuyisereburamo, aho kugira ngo duserebure mu kwezi kwa kane Yesu yavutsemo, tujye tuyifatanye n'iki gihe cyo kuramya izuba. Kuko igihe baramyaga izuba abantu bo babaga benshi, bagateka iminsi mikuru, abantu bakanezerwa. Noneho bayihinduramo igihe cyo kuvuka kwa Yesu. Ubwo ni ukuvuga ko bari bamaze gusobanukirwa neza yuko nta mpamvu y'ibigirwamana, ryazuba baramyaga babonye ko ryazanywe n'Imana. Noneho bafata Yesu Kristo bamushyira kuri wa munsi wa 25. Barafata uwo munsi reka tuhindure wo kuramya Yesu, aho kugira ngo uwizuba turamyemo. Kuko icyo gihe bari bafite bahinduragamo abantu kuba abakristo, bahatira kuba abakristo, kandi byari itegeko rivuye bukuru. Aho ni haba ariko bamwe baheraho bahakana yuko uyu munsi ari umunsi nyine wishyiriweho gutyo.
wari umunsi ntabwo ari nk'uko bakirisitu ntitwavuga ko ari umunsi washiriweho gutyo gusa n'urwibutso nk'uko abantu bashobora kwibuka mu ivuka rya Yesu kuko Yesu yaravutse ntabwo ari ibintu by'igipindi byajeho yaravutse ahubwo itariki yavutseho niyo isa naho yahinduwe n'umwana w'umuntu kuko nta nubwo izwi neza ntabwo izwi neza kumenywa baragereranya kuko bahanura kuvuga ivuka rya Yesu bavuga ngo marayika abonekera Mariya ko ari mu kwezi wa gatandatu niko Bibiliya ivuga noneho urumva ko niba yaramubonekeye akamuha message uzabyara umwana azavuka ni ukuvuga ngo babigereranya mu ko wenda yasabye mu kwezi kwa karindwi noneho fata ukwezi kwa karindwi kuramo amezi 9 bavuga ngo ko ari kwezi kwa kane kundi mwaka wari ugiye kuza. Murakoze cyane turimo turasoza reka Pastorine atuganize ku ijambo ry'Imana umwanya mutoya kuko turimo turasoza noneho abwira abantu ese twebwe Noheli ko twamwishe ko nivuka rya Yesu atuvukiye gute mu mitima yacu. Murakoze cyane reka turebe ijambo ry'Imana riboneka mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice byaho 5 umurongo waho wa 12 iyo niyo ngingo ngenderaho ya Noheli iyo nayo nshingiraho inayinyuzuzamo imbaraga nkumva ndanezerewe aravuga ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubwo bugingo nawe udafite umwana w'Imana nta bugingo afite. No kuvuga ngo uwo mwana nta wundi ni Kristo umufite ntabwo nohera no kugira ngo turye tudamarare twambare neza duse neza dukora ibyaha turushaho kwisharisha ahubwo ni igihe ntekereza ko twakwibutse ko dufite uwo mwana ariwe Yesu Kristo uwo mwana kandi ari uzaduhesha n'ubugingo kugira ngo tugendere mu byo gukiranuka twanga icyaha n'igisa nacyo tugira ngo dukomeze dusigasire umwana buryo umwana nuwo kwitonderwa nuwo gutwara neza iyo ufite n'umwana mu rugo ntabwo wabona icyuma cyica ngo kimwicaze iruhande ukigizayo iyo ufite umwana ntabwo wabona igikoma uzi ko gitwika ukigiza ku ruhande ni ukuvuga ngo rero bijya bintera agahinda bikanambabaza bene data nawe niba ari ko wajya kubigenza wisubireho ntabwo Noheli ari iy'ibyaha kenshi usanga Noheli ngo yavuzwe ukumva niho umugabo runaka cyangwa umusore n'umukobwa bapangiye kuzahurira kujya gusohoka ahantu bagakorera ibyaha bagasambana ugasanga ubu benshi barababaye kubera covid yateje ibibazo ngo ntabwo bagiye gusoma kenshi urumva ugasanga Noheli ndibuka n'umwana w'ura Jason niwe wabivuze neza ati twakoraga tuzi ko Noheli ari ibintu byo guserebura ni kurya kunywa gukora ibintu nk'ibyo ndibuka Noheli niho hantu wasangaga mu gitondo n'ubukeye bwaho uyu munsi tuwureke cyangwa se wenda uyu munsi guhera nijoro n'iri joro rindi usanga abantu bafite ibiguma abantu barwanya polisi yabaga yafunze yarushye uyu munsi niho hakora ibi kibazo se ibi bintu turi kuvuga ngo Yesu yavutse ese Yesu yaje kudutera ibyaha cyangwa ahubwo yaje kugira ngo dukiranuke iri jambo rero niryo nabwira umuntu uwo ari we wese mu by'ukuri ijambo twasomye mbere aje kubahesha ubugingo aje gukuraho icyaha niyo misiyo ye yaraje gukuraho icyaha kiri hagati yacu na Satani aje kuduhesha ubugingo aje kuduhuza n'Imana none mu kimbaho kugira ngo duserebure ko aje kuduhuza n'Imana ahubwo tuje gusereburira gutandukana n'Imana ibintu biteye agahinda kandi biranababaje muri make biteye agahinda muri make icyo navuga rero mwene data washingiraho ku ijambo nuko uyu mwana twakiriye ari wo kuduhesha ubugingo atari wo kuturimbuza Noheli ntabwo ariyo kujya gukora ibyaha Noheli ntabwo ariyo kujya kwanga bagenzi bawe ahubwo ntekereza ko Noheli tuyibutse twagira igihe cyo gukora ibikorwa byiza tugasura abarwayi tukareba ushonje tukamugaburira tukagira igihe cyo gukora ibikorwa byiza kandi tukagira n'igihe cyo kwisuzuma umwaka wose n'umukirisitu ukavuga uti ese bimvanye hehe bingejeje hehe
kuri uru rwego uyu mwaka wose nisuzume, ese uyu mwana arongera yavukiye kubwo kundimbuza cyangwa yavukiye kubwo kumpesha ubugingo buhoraho. Imana iduhana umugisha. Icyo nshingiyeho nabwira bene data ni iki ngiki. Pastor Gelore, Noheli turimo twizihiza muri 2020, tuyihuze gute n'ibihe turimo bya COVID-19? Ngewe icyo navuga kuri Noheli, twongere twisuzume nk'abakirisitu. Ni nk'urwibutso nk'uko umuntu ashobora kugera igihe runaka akibuka ibyamubayeho, ashobora kwibuka aniveriseri, twongeye kwibutswa ko Kristo agiye kuvuka mu mitima yacu. Noneho n'ibi bihe bya korona byongere bitwinjize ahubwo mu kongera kugira ubusabane n'Imana. Burya izi ndwara ziriho n'ibyorezo byagiye bihanurwa, nta nubwo twakagombye kuba turi muri covid, akagombye kuba turiho n'abakirisitu twagombye gusenga kugira ngo wenda n'Imana ikidukize, ariko tukanibuka ati Kristo ngwino wongere utuvukire mu buzima bwacu, ngwino wongere udukize iki cyago kituremereye, aho kugira ngo tujye mu kwinezeza. Noheli ibe wa mugani wo kwinezeza no gukora ibidakorwa, ahubwo twongere duce bugufi kugira ngo Uwiteka Imana yongere agaruka mu mitima yacu, adukize n'iki cyorezo kitubere nabi. Hano hari umuntu yatwandikiye ubutumwa ati mu by'ukuri ijambo mufije kuri uyu munsi riratwubatse, murakoze cyane. Uyu nawe ati ndi mu Gakenke, Imana ibahereze umugisha kandi Noheli nziza cyane. Uyu muvandimwe nawe yitwa Peter ati ndi hano mu Cyahafi, mu by'ukuri dusobanukiwe Noheli icyo ari cyo, mwakoze kandi Noheli nziza. Ubutumwa ni bwinshi. N'ubundi tunasoza, ushobora uri hafi waduhamagara twakwakira, nimero niyo ngiyo murimo muragenda mubibona, maze tukarushaho kwinjira muri Noheli neza cyane. Mbibutsa ko abahanzi bacu barahari, mu kanya nabo baraje, tujye mu buryo bwo kuramya ndetse no guhimbaza Imana. Ariko rero turimo turasoza, dushimire abatumirwa bacu, ubona ko babashije kutubwira neza, binjiye mu mizi. Noheli yaje kubera iki? Yesu Kristo yateguwe ate kugira aze ku isi? Noneho batubwiye uyu munsi tugomba gufata nk'uko Noheli itwibutse yuko Yesu agomba kutuvukira mu mitima yacu. Ntabwo ari wa munsi wo kwishimisha nk'uko bisanzwe, ngo tugiye kurya, tugiye kwidagadura, aho musanga ejo turi muri gereza cyangwa se tugiye kwa muganga. Hari n'ugendo twari afite twose uwo munsi agahita tumara, ejo ugasanga ni hatari arimo arayura. Hari rero abantu batwandikiye hano bavuga ati se abana wa pasiteri, uyu muryango mwiza cyane dushobora kubona gute? Murakoze cyane. Kutubona ni nimero za telefoni twazibaha. Muri iyi minsi barabizi ko insengero zirafunze, natwe iwacu ruragaye. Itorero ni Revelation Healing Ministry, twakorerwa mu Masoro ariko harakiziho. Ariko kuri telefone turakora umurimo w'Imana, no kuri YouTube channel naho turakorera umurimo w'Imana. Nimero zanjye za telefone rero nka Pastor Mami, ushaka ko dusengana, ushaka ko tukugira inama, 078 75 9 8 28. Basubiramo 078 75 9 8 28. Iyo niyo nimero yanjye wampamagariraho. Iba no kuri WhatsApp, YouTube channel, Umutware ari bubivuge. Reka Umutware tubwire YouTube channel ko aramutse ashase kuri iyo nimero, ashaka Umutware yagize kuri iyo nimero nawe yamubonye. Kuko muri bino bihe bya COVID, mu bijyanye n'iyobokamana byaje kugaragara ko n'aya mashene nayo hari abantu benshi afasha cyane imbuga nkoranyambaga. Reka Umutware tubwire hano. Wenda twavuga kuri izo nimero zo batubona nka nizo ziri kuri WhatsApp, ariko no kuri YouTube channel. Dufite YouTube channel ducisha ijambo ry'Imana buri minsi 3, abari ijambo ry'Imana. YouTube channel yitwa Urukundo rwa Yesu TV. Ugiye kuri YouTube channel ukasacinga izina Urukundo rwa Yesu TV, uzabona ibiganiro byacu, tujya tubwiriza aho ngaho. Nta kibazo, watwandikira kuri email, watwandikira turayifite byinshi cyane, wadusura aho ngaho no kuri izo nimero niba ushaka kubisobanura
dore ko n'iki kiganiro tugiranye tuzakiba mukayishyira kuri YouTube channel yanyu abatagikurikiye bakabasha kukibona. Murakoze cyane rero. Telefone ntacyo twari twazi kuza madamu ariko n'izanjye bana zivuga Nta kibazo. 078 58 63 79 asubiramo 078 58 63 Pastor Gelon Shimimana ushaka nawe kugira ngo icyo wambaza ukuri amarembo arafunguye twasengana se ari byo utasobanukiwe ahangaha kuri televiziyo ushaka kutubaza inyuma na twagusobanurira kandi tugasengana n'Imana. Reka tubifurize Noheli nziza. Ariko nk'ababyeyi nk'abashumba mudushyire mu biganza by'Uwiteka Imana yacu. Baturageze Imana. Reka dusenga Imana, ariko mbere yuko dusenga Imana bene data ni Noheli twaje kuvuga ariko turushaho kwegera umwami. Turi mu bihe bya nyuma, turi mu bihe biruhije bene data benshi, hari n'uri kwiganyira avuga ati wenda nibyo bya Noheli atabyumva ari mu magahinda n'umubabaro n'amarira n'amaganya, ibirushya ni byinshi muri iyi si, ariko ongera wegere uwo mwami niwe ruhura. Avuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura kandi yiteguye kukugirira neza. Reka dusenge Imana. Uri Imana yacu igira neza, umucunguzi w'ubugingo bwacu, turavuga ngo izina ryawe rishyirwe hejuru. Tugushimiye ko data wa twese waduhaye Kristo ngo atuvukire aza ducungure mu ngo y'umwanzi Satani adukuraho ikibi twari twanyazwemo. Wagize neza, warakoze, turagushimira. Aya masaha n'uyu munota twari turimo kuganira ku ijambo ryawe, nyemerera usanga buri muntu wese ahari, wongere umuhere bushya mu bugingo bwe, wongere umuvukire mu bugingo bwe. Wari uri mu byaha umukure mu byaha no mu bizira, unaniwe n'urushye umuruhure kuko n'umwana wawe, udafite inzira n'icyerekezo umwereke icyerekezo kuko urabishoboye Yesu. Data, nyemerera uyu mwaka tugiye gutangira ibyiza n'imigisha y'Imana bitaye ku bwoko bwawe. Dusengeye igihugu cyacu mu gihe umugisha, dusengeye abayobozi batuyobora nubaho umugisha, ubahe n'ubwenge n'ubumwe n'urukundo. Mana, turasenze muri iki gihe cya coronavirus, nayo wayidukuriraho kuko urabishoboye. Mu izina rya Yesu Kristo, abababaye bashonje, abarwayi bari kwa muganga, abo bose turabakoretse kugira ngo bagirire neza. Guturici nayo TV ntabwo twakubagirwa kuyisengera, nuyihe umugisha Mana, uyagure, ubutumwa bwiza bukomeze butambukeho, ubwoko bwawe burusheho kumenya no gusobanukirwa. Ngaho mutubere byose kuko uri byose. Urakoze Kristo kugize neza n'abatwakirwaho umugisha. Misabye nizeye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Noheli nziza mwese, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane namwe kandi Noheli nziza. Mudusuhurize abana, musuhuza abaturanyi, kandi tunasuhuza abakristo banyu. Rero nk'uko mwabibonaga twari mu kiganiro hamwe n'abavugabutumwa, turi kumwe na Pastor Gelon Shimimana ndetse na Pastor Mami. Akaba ari famille, ni couple, ni umugabo n'umugore. Turabashimiye cyane rero. Mu kanya tugiye twakira mushiki wacu usa na se nice, ariko n'umuhanzi niwe yitwa Desire, niwe tugiye kureba ukuntu tugira hamwe kugira ngo none twinjire muri konseri ubundi korali zose ziba zihari. None ahangaha abahanzi bagiye gukora kuri stage ari babiri. Reka rero mu kanya tugiye kwakira abo bahanzi kari babiri badutaramire batujyane mu mavuta, harimo abaramya abahimbaza turi kumwe nabo. Ariko mbere yuko twakira abahanzi, reka tubanze dushireho indirimbo tugaruke twinjira mu kiganiro. Yes, reka baturebera akaririmbo kajyanye n'ibi bihe turimo bya Noheli. Ibyishimo n'ibisabagire isi yose, kuko Imana yatwohereje umwana wayo, umucyo n'urumuri
mutegetsi